kunyonyaho nimba ari ikibazo cya kore yanze gufunguka, icyo kibazo gihita kirangira iyo utahumanyijwe. Ariko nanone iyo byanze nakubwiye ikindi kintu uhita ukoresha nyuma y'umunsi umwe ukoresheje uyu mwanana cyangwa se kano gafuka umuzuzu, ntubashe guhita ubona rezilita iri foke ugomba gukoresha bino nakweretse, ubundi ukaba wagira umubebe mwiza kandi ukaba wabyara neza mu buryo. Kanangire mu ikaze nshuti mukunzi wacu, nshuti mukunzi tubana kuri channel yacu, muhaye ikaze aho uri hose mu gihugu, hanze y'igihugu, uburasirazuba, uburengerazuba, amajyepfo ndetse n'amajyaruguru, ndetse n'umujyi wa Kigali n'abandi b'abanyamahanga, cyane cyane abarundi n'abagande mudukunda, tubahaye ikaze kandi muri ab'agaciro. Mu by'ukuri muhora mutwereka ko mudukunda, kandi natwe turahabaye kugira ngo dukomeze kubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Narimbakumbuye cyane, kuko hari hashize iminsi tudakora ibiganiro, hari ibyo twari turimo ariko twagarutse bitewe na zimwe muri mesaje z'abantu bagenda batwandukira bifuza ko twabafasha kugira ngo bagire byinshi bamenya mu buryo bwo kwikorera imitisho. Uyu munsi rero nk'ibisanzwe ndagusuhuje cyane kandi nkuha ikaze, niba uri mushyashya kuri channel yacu ariyo Kamere TV Show, ibuka gukora subscribe wiyandikishe kugira ngo tujye tubana ku biganiro byacu byiza bya buri munsi. Muhaye ikaze rero, njye mugiye kubana n'ingewe Kamere Dalila, tukomeze kubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Nk'uko bisanzwe rero, narimaze kugusuhuza, narimaze kukubwira no kuguha ikaze, tugiye kubana rero kuri channel yacu. Hari umumama wampamagaye ambwira ko arushye, afite akuriwe, ariko mu by'ukuri yagiye kwa muganga kore yanga gufunguka, bisaba ko abagwa. Ambaza zise nta kintu wamfasha kugira ngo ndebe ko kore yafunguka? Hari igihe rero biterwa n'ibintu bigiye bitandukanye, ariko iyo kore yanze gufunguka nk'umubyeyi ubundi wakwiyitayeho mbere y'uko ujya kwa muganga, ukikurikirana ubwawe ku giti cyawe kugira ngo uzabashe kuba wabyara neza, kuba wagira umubebe bitakugoye cyangwa se ngo ube wakorerwa sezeriyene. Ariko mu gihe byabaye nta kindi twabikoraho. Ikintu cya mbere rero ugomba gukora, urabona umwanana w'insina ariko igitoki bita afia. Iki gitoki cya afia bakunda kukigura mu isoko, mu ma supermarket, ibyo bitoki bigomba ko bikunda kuba birimo, ariko umwanana wacyo ni wo ukora umuti. Urawufata rero ukawukuraho biriya bintu byawo, biriya bivovo by'inyuma, warangiza ugakuramo turiya tuntu tumeze nk'udutoki dutoya, warangiza ukabishyira ahantu hari mu gicucu tukuma, ntubishyire ku zuba kuko izuba ryangiza imiti, iriya mirasire ntabwo ari myiza kuko hari zimwe muri chemicals zangiza imiti cyangwa se zikangiza n'amaserire ku mubiri w'umuntu. Ni ukuvuga rero urazifata turiya tuntu utwanike ahantu nyine hatari izuba, urangiza kutwanika, nitumara kuma ufate blender hanyuma udusye havemo ifu. Agafu kayo rero urigateho rimwe kabiri, hanyuma niba uri kwa muganga uko byaba biri kose, niba nta guhumana kurimo, kore ihita ifunguka ukaba wabasha kuba wabyara bitagoranye. Hanyuma rero iyo wenda wahumanijwe ukabikora bikanga, ushobora gufata umugombe nawuzanye nguyu, hanyuma ukawufata ugakuraho utu tubabi kutureba,
aya mababi urayafata ukayashyira mu kantu kameze neza, ndetse ugafata n'iki giti. Iki giti cyitwa umwenya, gikora akazi kenshi, bakinywa mu cyayi, ni umuti ukomeye cyane. Hanyuma urabifata, nzabasobanurira umwenya nawo akamaro kawo, ariko uwuvanze n'uyu mugombe urabifata ukakuraho, ndetse nanone aya mababi, utu tubabi tw'inyuma, hanyuma ukabifata ukabivuguta neza, ukabishyira mu mazi cyangwa se ukabisekura, cyangwa se ukabishyira muri blender nabyo ukaba wabisya. Hanyuma wamara kubisya bigahinduka icyatsi kibisi, warangiza ugafata amazi ugashyiramo muri bya bintu bigahinduka icyatsi. Ama ufate umubyeyi umujyane muri douche akarabe bisanzwe, numara gukaraba numara koga neza n'isabune, ufate ya mazi uhere hano ku mutwe, usuke ugeze hasi ku birenge, uvuga uti nitandukanyije n'umwuka mubi wose undiho, niba narahumanye mu buryo ntazi, icyo bampumanyije cyose nikuyeho, kubera Imana ibintu byose birashoboka. Ubundi utuze nyuma y'umunsi umwe, niba ari uguhumana bikora mu gitondo, nanone ikindi gitondo cy'ejo. Ubundi niba ari ubwo burwayi cyangwa se warahumanye, ukaba wahumanuka. So reka rero nkomeze nkwereka ukuntu ugomba kubikoramo. Nk'uko nabikubwiye, uyu mugombe ubu buntu iyo wamaze kubivanga neza, wamaze kubimixinga uko ari ibingibi, wabiseye yakarabye nk'uko nabikubwiye, uyu muti yawisutseho yavuze amagambo, nyuma y'iminsi itatu iyo wahumanye uhita ubyara. Nagira ngo nkwereke iyi miti uyirebe neza, ku buryo naho wayibona umenye ngo ni iyihe miti ngomba kwivurisha. Uyu ni umuti ukomeye cyane wagufasha, ni ikintu cyo kuwutunganyirizamo nari nazanye kugira ngo ube wareba ukuntu uwutunganya, ariko ndakeka wabyumvishije kandi uzabikore. Mu by'ukuri nzi neza yuko rwose ibintu bizagenda neza, ukabyara neza, ibisuka bibona, ntube wabagwa, ahubwo ukaba wakira, ndetse n'umwana akaba yagira ubuzima bwiza. Mu by'ukuri muraba agaciro, muraba ingenzi, turabakunda cyane. Nimudahwema kutwereka ko mudukunda, musharinga ibiganiro byacu, mwagize neza, ndetse n'abakoze subscribe wagize neza cyane. Ni ukuri ndagukunda cyane pe. Kiriya gitoki rero umwana na wacyo witwa umuzuzu. Umuzuzu abenshi mugikoresha nko kuri salade cyangwa se kugishya nk'ifiriti, gikunze kuryoha cyane cyane wagikozemo nk'amafiriti, gikorwamo ibintu byinshi bitewe n'ukuntu umuntu agikunda. Umwanana wacyo rero ni umuti ukomeye kuwunyunyaho, nimba ari ikibazo cya kore yanze gufunguka, icyo kibazo gihita kirangira iyo utahumanyijwe. Ariko nanone iyo byanze, nakubwiye ikindi kintu uhita ukoresha nyuma y'umunsi umwe ukoresheje uyu mwanana cyangwa se kano gafuka umuzuzu, ntubashe guhita ubona rezilita. Iri foke ugomba gukoresha bino nakweretse, ubundi ukaba wagira umubebe mwiza kandi ukaba wabyara neza mu buryo butakugoye. Ariko kandi kwibuka ko ugomba gukora like ku biganiro byacu, ibyo dukora byose ukajya ubilikinga, ndetse ukibuka no kuherereza inshuti zawe. Ikindi kandi si uko imiti ituvura, ibitwegereye, ariko ntabwo tuba tuyizi.
turahari rero kugira ngo tujye tubashakira ibyadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi, njyewe nawe tugafatanya mu kubana ndetse no mu kubaka ubuzima. So rero uyu munsi ni uw'agaciro, uyu munsi ni uw'ingenzi. Nari nifuje kwereka wowe ufite iki kibazo cyo kuba wajya kwa muganga ufite ubwoba kuri bubagwe, ibi ni umuti ugomba gukoresha. Ariko nanone uyu mwana na ikintu ugomba kwitondera, ugomba kuwukoresha uzi neza ko igihe wahawe kwa muganga cyageze cyo kubyara. Ntabwo ugomba kuwukoresha igihe cyo kubyara kitaragera cyangwa se amezi 9 ataruzura, kuko byakugiraho ingaruka uramutse ukoresheje mu gihe amezi ataruzura. Witonde rero uzakoresha uno muti mu gihe uzi neza ko amezi 9 yuzuye. Ndabakunda, mwakoze kubana natwe. Imana ikomeze guhira imirimo y'amaboko yanyu. Nawe utangiye twabanaga, ni jyewe Kamere Dalila. Turabakunda cyane. Ciao ciao.